Nk'ubu twabuze amamesa y'i Burundi, izo si ingaruka. Twabuze ibintu byinshi byaturukaga i Burundi, ibyo zo si ingaruka. Abarundi n'Abarundikazi nimba nabo barabonaga ibituruka i Rwanda, ntitwahuye na hora. Ubu bwacya ntiyiyongere kubera twabuze za ndagara z'indungu. Zandagara. Oya, kabe gato kabe kanini biteza ingaruka kuwo kari kagira ifitiye. Ariko ndagira ngo mbere na Kongo ntigeze ifunga imipaka, n'u Rwanda ntirwigeze rufunga imipaka, ariko hari i Burundi ubu ni ubwakangahe bamaze kuwufunga. Ariko wibuka u Rwanda na Uganda nabo barayifunze, nibo bababanzirize, ahubwo Burundi bwiganye abo. Uraba ibumoso nanjye mpite sesekara iburyo. Uteka ikinono nanjye nteka imitwe, twese tunganya umutwe. Uteka imitwe nteka ikinono tunganya umusosi. Nuko.